Et on ouvre ce journal par notre focus politique avec ce dimanche soir une prise de parole inédite et une image forte. 4 grandes figures de l'opposition congolaise, longtemps divisées, s'expriment d'une seule voix dans une déclaration commune. Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Délice Sanga et Joseph Kabila dénoncent la mauvaise gouvernance et la dérive autoritaire du régime de Félix Tshisekedi. Surtout, ils appellent à un dialogue national pour sortir la RDC de l'impasse alors que la guerre dans l'Est continue de faire rage dans un silence assourdissant. Que peut encore la politique face à la violence armée? Quelle responsabilité les autorités congolaises, le Rwanda, de la communauté internationale? Martin Fayulu, figure de l'opposition, un candidat malheureux à la présidentielle de 2018, est notre invité. Bonsoir, Monsieur Fayulu, et bienvenue sur France 24. Bonsoir. Je n'ai pas été un candidat malheureux. J'ai gagné, mais M. Kabila et M. Nanga ont décidé autrement. Ils ont fabriqué des chiffres pour mettre Félix Tshisekedi. Moi, je corrige cela. Absolument, c'est votre droit. Alors, rentrons dans cette conversation, si vous voulez bien. Pour la première fois depuis le début de cette crise dans l'Est, la crise récente, je parle de 2025, donc de janvier, vous signez une déclaration commune avec Moïse Katumbi. Turaganira muri iki kigoroba turibanda ku makuru yacu aza kugaruka kuri politiki, turagaruka ku ishusho ikomeye cyane kandi idasanzwe yabaye muri iki cyumweru. Muri uyu mugoroba batavuga rumwe n'ubutegetsi kandi bakomeye bane bo muri politiki yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Délice Sanga ndetse na Joseph Kabila bamaze igihe kinini batavuga rumwe n'ubutegetsi. None rero banasohoye itangazo rihuriweho. Ni muri iryo tangazo bari bahuriyemo batunga agatoki imiyoborere mibi n'ubutegetsi bw'igitugu bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, ariko cyane cyane barahamagarira igikorwa gikomeye bise ibiganiro rusange by'abanyekongo. Ni mu rwego rwo gukemura cyangwa se gukura igihugu mu mwijima gikomeje kunyuramo, cyane cyane bitewe n'intambara ikomeye iri kubera mu burasirazuba bw'igihugu. Ese politiki iracyari ubushobozi bwo guhagarika ubwo bwicanyi cyangwa se iyo ntambara? Ninde ukwiriye kubibazwa, ubutegetsi bwa Kinshasa, u Rwanda cyangwa se amahanga? Muri uyu mugoroba turi kumwe na Martin Fayulu, umwe mu bayobozi bakomeye cyane mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'i Kinshasa kandi wigeze no kwiyamamariza kuba perezida mu mwaka wa 2018. Umugoroba mwiza bwana Martin Fayulu, kandi murakaza neza kuri France 24. Umugoroba mwiza, muraho neza. Ariko reka mbabwire, sinigeze mba umukandida watsinzwe. Ngewe natsinze amatora, ariko Kabila na Nanga nibo rero bafashe icyemezo cyo guhindura ibaruwa y'amajwi, ubundi bahimba imibare maze bashyiraho Félix Tshisekedi. Rero reka mbikosore, muri aka kanya warubivuze nabi. Ni uburenganzira bwanyu rwose. None se reka twinjire muri iki kiganiro nyirizina. Ubu rero ni ubwa mbere kuva iyi ntambara yo mu burasirazuba yongera kubura. Turavuga iyo mu mwaka wa 2025 kuva yatangira muri Mutarama, mwashyize umukono ku itangazo rimwe na Moïse Katumbi, Délice Sanga ndetse na Joseph Kabila, umuntu mwari mwaragiye mugirana ibibazo bikomeye cyane nk'uko mwabivuze namwe. Niki none cyatumye noneho mwemera kwihuriza hamwe mugasohora itangazo uyu munsi bikaba bigaragara noneho ko muri gufatanya? Murakoze cyane. Ikitwunze kuri ubu ngubu cyangwa se cyatumye tuba umwe ni Kongo. Ikitwunze ni amahoro, umutekano wa Kongo, kandi niyo mpamvu ikomeye cyane yo guhagarika ubwicanyi kuri ubu ngubu bukomeje kutumarira abaturage mu burasirazuba. Nicyo cyatumye dushyira umukono ku nyandiko imwe ndi kumwe na Joseph Kabila, Délice Sanga na Moïse Katumbi, kandi ejo rwose sinzatinya no gushyira umukono hamwe na Perezida Tshisekedi naramuka yemeye ko dushyira hamwe tugatekereza ukuri, tugashaka ubwiyunge bw'abanyekongo, tugashaka ubumwe bw'igihugu cyacu. Murakoze cyane Fayulu. Murasaba ibiganiro rusange n'igihugu cyanyu. Muravuga ko hari impamvu z'imbere mu gihugu zirimo gutuma iyi ntambara irushaho gukomera, kandi mukavuga ko hari imiyoborere mibi cyangwa se wenda mukavuga ko hari ukubangamira ubwisanzure bw'abaturage. Ese ibi ngibi mukomeje kugenda muvuga ku butegetsi bwa Kongo byaba bifite uruhare runini cyane muri iki kibazo turi kubona aka kanya?
yego rwose ibi ngibi turimo kuvuga nibyo ahubwo byanateye iyi ntambara kandi bifite uruhare runini cyane. Leta niyo rero yashyizweho igamije gukemura ibibazo by'igihugu, none ahubwo niyo ikomeje kubitera. Ariko kandi iyo ubona leta kuri ubu ngubu yibereye mu kwigwizaho imitungo, abayigize n'imiryango yabo bakomeje kugenda basahura igihugu, ibyo by'abaturage bakomeje gupfa biragaragara neza ko ntacyo bibarebaho. Iyo leta rero ntabwo twavuga ko igishyize imbere umutekano w'abaturage n'ibyabo, ntabwo bashyize imbere ibijyanye n'imbibi z'igihugu, ntabwo bashobora rwose kwitwa leta. Ibyo ngibyo urimo kuvuga uri kubivuga nabi. Murakoze cyane. None se Martin Fayulu, hari ubwo wenda wowe waba warigeze ugerwaho n'icyifuzo cyo kwinjizwa muri guverinoma y'ubumwe bw'igihugu Perezida Tshisekedi aherutse gutangiza, asaba ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi nabo batangira kwinjizwa mu butegetsi, cyangwa se iyo wenda banakugeraho wowe wari kubyemera? Oya, njye ntabwo nari kubyemera rwose. Reka mbisobanure neza. Hari abantu bansabye guhura na Bwana Tshisekedi n'abandi yagiye yohereza ngo bari bashinzwe kuza bakangisha inama cyangwa se ngo bakagisha inama abantu ku bijyanye na guverinoma y'ubumwe bw'igihugu, ariko njye rwose narabyanze. Sinashoboraga kwemera ibyo byifuzo kuko icyifuzo cyanjye ni uko twasenyera umugozi umwe, tugasenyera guhagarika iyi ntambara, tugashyiraho abasirikare bashobora kurinda igihugu, abasirikare bashobora gushyira hamwe, tugatahiriza umugozi umwe, tukubaka igihugu, tugahagarika ibitero ibyo ari byo byose. Naho rero ibyo bitekerezo ngo bise amasezerano y'imibanire y'amahoro, ibyo rwose ntabwo nigeze mbishyigikira. Nifuza ko habaho amasezerano, hakabaho inama iduhuza nk'abanyekongo, tukaganira nk'abanyekongo ku bibazo by'igihugu cyacu gifite. Naho ibyo ngibyo bya ruswa ya Tshisekedi byo kuza yinjiza bamwe mu butegetsi mu gihe igihugu gikomeje kugana mu manga, ntabwo nshobora kubishyigikira. Bwana Martin Fayulu, Perezida Tshisekedi we avuga ko ashaka kurangiza iyi ntambara afashijwe na Amerika ndetse na Katari, ariko wowe ukavuga ko hari ibiganiro bidasobanutse birimo gukorwa na Katari na Amerika, biri hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'ubutegetsi, ndetse hakaba hari n'ingabo z'amahanga ku butaka bwa Kongo nk'uko binagaragara mu itangazo mwashyize hanze. Ese waba hari icyo uzi kuri ayo masezerano? Ni iki wenda kigutera impungenge ngo bidutangarize? Ikiriho ni uko nta makuru afatika dufite uretse gusa itangazo ry'iby'ingenzi ryasohowe, ariko twebwe ibyo tuvuga ni buri gitekerezo kigamije kugarura amahoro n'umutekano muri RDC ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari turacyemera. Uyu munsi hari ibiganiro byinshi, hari ibiganiro bya Doha, hari abepiskopi gatolika, hari abasenyeri b'abaprotestanti, hari umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ndetse hari Washington, hari ya Sena Sadek. Ariko se ibi biganiro byose ntibyahuzwa bikaba igitekerezo kimwe gihuriza hamwe bose ku buyobozi bwose bushoboka, yaba ibijyanye na Kiliziya Gatolika cyangwa se Abaprotestanti, Abanyekongo, kugira ngo twese dushakire hamwe igisubizo. None se Fayulu, ubutegetsi bwa Kinshasa bwo buravuga ko Joseph Kabila yaba afitanye isano n'umutwe wa Alliance Fleuve Congo AFC M23. Ibyo ngibyo wowe urabivugaho iki? Byaravuzwe cyane, wowe n'iki ubivugaho? Ndetse no mu nyandiko mwashyizeho umukono harimo n'ijambo rijyanye n'umutwe wa M23. Wowe Martin Fayulu waremeye gusinya kuri ubwo butumwa. None se niba waremeye gusinya muri ubwo butumwa mu gihe Joseph Kabila ashinjwa gushyigikira M23, ntibigaragara ko wowe nk'utavuga rumwe n'ubutegetsi nibyo M23 ishinjwa wahuzwa nabyo, cyangwa se waba ubishyigikiye? Urabivugaho iki? Simbizi niba ushaka kuvuga Kinshasa cyangwa se ushaka kuvuga Bwana Perezida Tshisekedi, reka tubivuge neza. Perezida Tshisekedi na Joseph Kabila baraziranye cyane, banasinyanye amasezerano yabo bajya kunyiba amajwi. Reka tujye rero tuvuge noneho na mbere y'ayo masezerano yabo. Ngewe icyo ikinshishikaje cyangwa se icyo nshyize imbere ngo kidushishikaze nk'abanyekongo ni uko abantu nka Fayulu, Tshisekedi, Delice Sanga, Kabila na Katumbi twebwe tugomba gushyira imbere Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Noneho
ikibazo ni iki ngiki, ese dushobora kwicara hamwe tukaganira ku bibazo bya Kongo tukareba uko twayibonera ibisubizo birambye. Abasenyeri bacu cyangwa se abagize idini rya Gatolika n'abategetsi b'imyitwarire y'iyobokamana baravuze bati reka twicare hamwe nk'abanyekongo. None se niba abo bihaye Imana barabivuze, wowe urashaka ko njyewe njya kubihakana cyangwa se njya gushidikanya nabo? Ndwana n'iki? Hari abambwiye ngo ngomba kugirana ibiganiro na bwana Colonel Nanga, ese nanjye nkavuga ni oya, Nanga tumureke, we ari ku ruhande, oya. Nanone nkongera nkavuga ni bose tugomba kwicarana tukaganira tukavuga ukuri, kuko twese turi abanyekongo. Abanyafurika y'Epfo barabikoze, none se kuki twebwe tutabikora nk'abanyekongo tukaganira? Fayu, ndabona rwose ibintu noneho ukomeje kugenda ubishyiraho umucyo. Reka twibande noneho ku byifuzo bifatika. Twumvise ko mushyigikiye igitekerezo cy'ubuhuza cy'abasesenguzi mu bijyanye na Kiliziya Gatolika, ndavuga inama muri abepiskopi ndetse n'abandi b'abanyamadini ECC muri RDC. Ariko uretse ibyo, n'iki kigaragara mubona cyakorwa ngo iyi ntambara yo mu burasirazuba n'ibibazo mufitanye mwebwe ubwanyu nk'abanyekongo birangire? Murakoze cyane. Twebwe dufite ibyifuzo bitanu by'ingenzi. Icya mbere, dukwiriye gutangiza intambara yo kugira ngo abanyekongo twiyunge. Dukwiriye gutangiza inama y'ukuri y'ubwiyunge n'ubumwe bw'igihugu, aho rero tuzaganira uko twahagarika iyi ntambara ndetse no gusubirana ubusugire bw'igihugu cyacu. Icya kabiri, dukwiriye guhagarika ruswa n'inyerezwa ry'umutungo bikomeje gukorwa n'ubutegetsi bwa Chirombo. Tugabanye rwose ibikoresho bihanitse bya leta kugira ngo ayo mafaranga asubizwe mu bikorwa bifasha igihugu nk'ingabo, imishinga y'imibereho myiza n'ibindi. Ni mu gihe ayo mafaranga akomeje gutakara ahembwa abayobozi ari menshi, ahubwo tuyagabanye akemure bimwe mu bibazo by'abanyagihugu. Icya gatatu, hari uguhagarika iyicarubozo n'ihohoterwa rya hato na hato ry'uburenganzira bwa muntu. Icya kane, hari ugutegura amatora yizewe, tugakora ivugurura ry'amategeko n'imikorere. Hanyuma icya nyuma tukareba uko noneho twabana mu mahoro n'ibihugu duturanye nabyo, kuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ifite abaturanyi 9, bityo rero tugashyiraho uburyo bwo kubana neza nk'akarere. N'ibyo ngibyo bitanu numva ko byakemura ikibazo. Murakoze cyane Martin Fayulu kuba mwaje muri iki kiganiro cya Afurika kuri France 24. Nanjye ndabashimiye, murakoze cyane. Sur ce que nous appelons la réunion sur la vérité, réconciliation et cohésion nationale, qui va discuter d'abord comment mettre fin à la guerre, comment recouvrer l'intégrité territoriale du pays. 2, comment arrêter la gabegie financière, les trains de vie élevés de l'État pour récupérer l'argent et alimenter l'armée et le projet social pour alléger la misère du peuple. 3, comment arrêter avec les violations systématiques des droits humains. 4, comment demain avoir des élections crédibles, c'est-à-dire comment faire des réformes. Et 5, enfin, comment vivre en paix dans la sous-région. Comment faire à ce que les Congo et les autres pays de la sous-région, nous avons 9 pays voisins, comment assurer cette, ces vivre ensemble paisible. Merci beaucoup Martin Fayulu d'être venu dans ce journal de l'Afrique. Merci infiniment. C'est moi qui vous remercie. Merci.